abakunzi ba Radio Iteme nongeye kubaha ikaze kuri uyu mugoroba ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa mbere mwaka 2023. Ikiganiro n'ikiganiro igihe n'iki muri kumwe nanjye Jean Paul Turashimye nk'uko bisanzwe usanzwe ukibategurira, ariko nkaba ndi kumwe uyu munsi na mugenzi wanjye umwe kuko Ashire Kamana atabashije kuboneka muri ikiganiro kubera impamvu zaje zitunguranye, ariko tuzaba turi kumwe mu bindi biganiro. Tabitagwiza rero mukanya ndaza kumuha ikaze mukanya katarambiranye, hanyuma ikiganiro cyacu tugitangire turi kumwe. Muri iki kiganiro rero ndagira ngo mbanze mbanyuriremo cyangwa se mbahe umurongo cyangwa shema yaho uko ikiganiro cyacu giteye. Byanze bikunze turaza kuvuga kuri amakuru ya y'intambara muri Congo, Kagame akomeje gushora muri Congo, aho uyu munsi abasirikare b'u Rwanda bakomeje kurasirwa muri ibyo bice byahitwa mu bice byegereza Nyamirima Kicanga, ariko by'umwihariko intambara zari ziganje ahitwa za Katwiguru. Bikakomeza kuvugwa yuko inzirakarengane, niba nazita inzirakarengane ngo nangiye kuvuga abantu amaraso y'abantu amenekera ubusa, ariko hakabamo n'abasirikare ba RDF bakomeje kuhatakariza ubuzima. Ndetse amakuru mfite, amakuru nyayo, amakuru adashidikanywaho, amakuru ava ku babyiboneye, nuko i Kanombe huzuye bafite na za extension, imirambo yo ni myinshi cyane. Amakuru ahari avuga ko bishoboka ko bazajya banabashyingura batabanje gushaka ni wabo. Naho tugeze Banyarwanda, Banyarwandakazi, ibi bikaba biba mu gihe Kagame uhagarariye igihugu avuga amagambo nk'ayo mwiyumviye ejo yavuze ubwo yarahizaga umusenateri mushya ndetse akaba n'umukuru wa Sena, perezida wa Sena, nako Kalinda François Xavier. Amagambo yavuze hari byinshi dushobora kugarukaho, benshi batarashaka kumenya icyo ashaka kuvuga, ariko by'umwihariko ndaza kugaruka kuri ya ntambara ya Congo. Turaza kandi kugaruka ku kiganiro cyangwa se niba nabyita impuruza yatanzwe n'abasore cyangwa abagabo bari mu Rwanda bavuga ibyo bazi ndetse bishobora no kuba kuri Kagame Ishimwe Dieudonné cyangwa muzi ku izina rya Prince Kid. Aba basore cyangwa se urubyiruko rushaka ko batabaza, rwasabye ko batabariza iby'uyu musore cyangwa se iby'uyu Ishimwe Dieudonné wayoboraga Miss Rwanda cyangwa Miss Minadef, bakaba bashimangira ko ashobora gupfa nk'uko Kizito byamugendekeye. Kuri iyi nkuru rero ndaza gusaba Tabita ko aza kuyiganiraho, aza kugira icyo yayivugaho, cyane cyane ko jyewe nyifiteho amakuru atari menshi cyane. Ndagira ngo nze kumusaba kandi agaruke vuge ku asubire inyuma vuge ku ijambo Kagame yavuze ko ngo abari mu kigero cye n'abatoya bari batekereza hari ko yazasimburwa bibeshya ko wazajyana nabo. Ese yashatse kuvuga icyanga? Niba hari abafite ubuhanga cyangwa se ubumenyi ku ijambo rya Kagame cyangwa se gufindura, kuko ntibisaba gufindura ku rundi ruhande, ariko nabyo biranoroshye, ubwo baraza nabo kutubwira uko bo benterepresse aya magambo, sinayita amagambo cyangwa se discours. Hanyuma ndaza kuvuga kuri transport. Transport mu Rwanda n'amashuri yenda sinabitandukanya, uyu munsi tuvugana, n'aka kanya tuvugana, hari abana bajyaga ku ishuri baraye aho bagomba gutegera imodoka, noneho bari detained. Yenda iryo jambo mushobora kuba mutaryumva, ariko rifite significance irenze kuba gusa ngo bacungiwe mu kigo. Ni ukuvuga ngo ntibemewe, nubwo babashyize mu kigo kimwe cyangwa se ahantu bategereje amashuri,
mumbabarire amabisi yo kuza kubatwara ku ishuri ntibemerewe noneho no kugenda nubwo batarafungwa ngo bajye amapingu ariko bari detain ni kimwe freedom ya movement yabo iri limited n'ibyo jambo n'icyo risobanuye amategeko ariko birumvikana yuko singomba ngo uvuge amategeko ariko n'ugushaka kwerekana uburyo kuko barakoresha n'inzego za law enforcement cyangwa se abapolisi barako nibo babarinze nibo babuza kujya aho bashobora kujya bamwe nibagaburirwa ndetse si bamwe ni bose kandi amamodoka ntaboneka barangiza bakababuza kujya aho bashobora kubona ibyo kurya nawe mbwira abana ikivunge babuze uburyo basubira iwa mu mashuri Banana Republic ibi nubwo bibaye ubu irimo bire expose systeme ya transport ya FPA bibaye ubu iki ni ikimenyetso n'ibyuririze harese niba byite byurize cyangwa se niba noneho byarunduye ariko ni ibintu byabaye byatangiye kera ubwo bavanaga amamodoka nka za minibus za bus zisanzwe abantu bafite za coaster barabwiye bati muzikureho n'umwanda turashaka communication na transport igezweho uyu munsi byose rero babaye babuze byombi nkabishe inzoka kubera yuko nta ruhu nta n'inyama ariko hari abarya inyama z'inzoka handi none abana babuze uko bagera ku ishuri université ntiyafunguye iyo byumvikanye abantu benshi barabyumvise hanyuma kandi ibi biraza kuba mu kwezi ku kwezi kose kuko amafaranga ari za kontra za rura ntabwo bazashobora no kwishyura ariya mabisi aya ngaya babwiye abantu ngo nibazana amamodoka yabo bayakodeshe bajye babahemba ntayo bari bushobore kubahemba barabambuye ubu ugiye kureba uburyo haba ikintu cyitwa collapse ya economy abanyarwanda kazi inshuti za radio iteme ndetse inshuti z'ikiganiro igihe ni iki nguko icyo kiganiro cyacu giteye ariko ibi by'amabisi byo cyose tatabite nashaka kubivuga simbigaruka reka mbanze muhe ikaze kugira ngo numve ko turi kumwe gatanu kuri gatanu tabita rero nongere gushimira ko turi muri ikiganiro ikaze kandi kuri uyu munsi cyangwa uyu mugoroba biturutse n'aho abantu muherereye ni ntabwo nkeneye ko introduza bushyashya cyangwa se ngo ukeneye introduction mu kiganiro igihe ni iki reka numve ko mikoro bimeze neza ndagushoje Jean Paul ndahari n'abakunzi bacu ba Raditeme urakoze cyane turi kumwe merci urakoze nawe tabita reka dutangire ikiganiro cyacu nyirizina aho ngira ngo mpere kuri iri jambo rya Kagame bimwe nabivuzeho ntari buze gusubira inyuma iri jambo rya Kagame nka muntu witwa kwahagarariye guverinoma y'u Rwanda yavuze yagiye imbere y'inteko mu by'ukuri abo yari agamije kubwira nk'uko bisanzwe si abanyarwanda kuko yarahijeho yarahizaga arangije avuga iby'imisoro kubera ko ari ibyo yashakaga cyangwa yitekereza ko yari abanyarwanda kuko bagiye kubicara ku mutwe arangije ati ngiye kuvuga noneho ibyo mu baturanyi atwicinga mu cyongereza ntabwo nshaka ko tujya muri substance cyangwa muri analyse ndende ko ndazigarukaho mu kanya tabita ndagira ngo mpite ngo ijambo bigufi ku bijyanye n'ibi bintu by'ururimi gusa yenda twiga tugarukira aho ngaho urabona aravuze ati ngiye kuvuga noneho ibyo hakurya mu baturanyi ati icyongereza ragihindura bigaragaza ko international habwira abandi bishatse se kuvuga ngo ndashaka kubaza gatoya aho ngaho cyangwa commentaire yawe bishatse kuvuga ko biriya bibazo biriho bibera mu baturanyi hasana bifitanye n'ibera mu gihugu n'ubukene n'ibyago ni nayo mabomba avuga batera n'ibi abanyarwanda ntibakeneye kubyumva kuki bigera hagahita hindura indimi abizi neza ko abanyarwanda bose batumva ururimi avuga tabita amagambo magufi kuri icyo kintu ndabizi ko bivuze ari kuwongera
Ubivuze neza uti ndabizi ko wabivuze narabivuze reka wa mugani ngo aryoha asubiwemo Kagame jyewe nakunze kubivuga si perezida w'abanyarwanda ni perezida w'abanyamahanga nti ushize naravuze nti kuri we wakwica abanyarwanda bose igihugu akakimara agashyiramo abazungu gusa abanyamahanga ntekereza ko Kagame aribwo yakwishima kuko kubona afata ijambo akamara iminota hafi isaha avuga icyongereza mumbabarire mumbwira aba ni abantu bangahe mu gihugu bumva icyongereza igihugu cyacu ni u Rwanda ruvuga ikinyarwanda ntabwo ari u Rwanda ruvuga icyongereza n'abariya yabwiraga n'abariya baba bicaye hari igihe bakoma amashyi ukibaza utariko ubu baba bumvise n'ibi bintu avuze kuko babaye babyumvise exact mu buryo yabivuze ntabwo baba bakomye ariya amashyi so Jean Paul nk'uko wari ubivuze ni agahomamunwa dufite umuperezida ushaka kwibwirira abanyamahanga reba ibaze iki kibazo cya Congo n'u Rwanda giteye ubwoba abanyarwanda bose bakeneye kumenya uko ibintu bimeze ariko ntabwo ari babwira aribwirira abanyamahanga bumva ururimi abanyarwanda ni umwanda uriya mwanda wawukuburaga kirininga nicyo cyamushimisha Kagame ibibazo byugarije igihugu bimwe biteye ubwoba ariko ntagire n'isoni zo kugenda hariya ngo avuga icyongereza ari ndarangiza ijambo avuga icyongereza avuga ibintu bikomeye bireba igihugu n'abanyagihugu nta kindi nabivugaho ndumva kubivuga twagushyigikirana nta kindi nabona navuga Jean Paul nta nubwo umugani ubutumwa yenda ari nawe bugenewe abandi bo warabumvise ko barakoma mu mashyi n'igihe avuze yuko bashobora ingaruka zabyo zishobora gufatishwa amaboko abiri ibyo yenda ndabigarukaho mu kanya reka nze gatoya nsubire inyuma kuri ibi bintu yavuze by'impunzi nabwo sinshaka ko njya kuvuga ibindi ibintu by'impunzi ntabivuzeho kuko sinabitinzeho Kagame aravuga ati ndambiwe kuzana impunzi za nako impunzi za Kongo ziza muri iki gihugu uyu muzigo ntidushaka kuyikorera ndambiwe izi mpunzi zikomeje kuza ahangaha abivuga rwose wumva ko koko ari umuzigo kandi koko azirambiwe jyewe ndabizi ukuri kwabyo nuko niwe uzikreya niwe uzizana niwe utuma haba n'impamvu yazo uretse no kubazana akabikorera kubazana mu gihugu ariko niwe uzikreya n'igihe zashatse gusubira iyo zavuye urabizi itabita yuko yarazirashe amasasu rwose arazica none rero si cyo cyonyine yenda wabikora ko komantere ikindi kibazo mfite kuri izi mpunzi ubihuzute ndabizi ko nkubaza ikibazo nka mwarimu n'amagambo yavuze ejo bundi avuga bamubwiye bati uremeye ugiye gufata impunzi zimvuye muri UK mu banyamahanga zihunzi wabo UK yanze ati twebwe turimo turakora ibintu humanitarian twebwe ni ikibazo kiri global ntabwo twananirwa gufasha tugomba gufasha abantu none tabita wowe uravuze ayo magambo ku mpunzi of course zizanye igiceri zindi nubwo zaba nazo zitakizanye cyangwa zikizanye ayo magambo yavuga ute mu kwezi kumwe
yewe ndagira ngo ukore ko materi yawe ngufi kuri iyo noneho mbone kujya no kubindi yego ariko se wowe nibyo nari maze kubwira nti igihugu cyacu kiyobowe n'umusazi umurwayi wo mu mutwe ibyo bintu se umugani wawe ubihuza ute hano ati kubera nibonera amafaranga niba ari ibihu niba ari bamuha harya ngo 150,000 ibihumbi kuri ziriya mpunzi za UK bamuha amafaranga amayero ishyano ryose kuri ziriya mpunzi nizo yishakira nizi hari manza ari miliyoni ni menshi ariko ni menshi So nizize zicwe na n'inzara ntibagira icyo baziha zigende hariya bajugunye hariya ariko bibonera amafaranga ifaranga ziriya za Kongo rero aho bigeze reba nawe ahanganya na Kongo Jean Paul sinzi niba unyumva naringeza akabazo ndakumva byari bivuyeho warugize akabazo ariko wari umuvuga uti ku bya Kongo ho ubwo noneho niho nahise nkugura yes nari ntangiye kuvuga nti ni ibintu biteye ubwoba umuntu Kagame yagiye gufata ziriya mpunzi za UK yagiye gufata ziriya mpunzi ati rwose jyewe ndi umuntu mwiza ndi igitangaza izi mpunzi muzimpe rwose nta kibazo Rwanda twakira impunzi njyewe ndi muzima mfite ubumuntu ageze Kongo ati reka mbere kuwo ndiwe ndi igisimba ushize bashatse gutahanda barasa noneho ahubwo noneho simba ashaka kandi ari we ugenda akabakurura nk'uko wari ubivuze niba uzi kreya iyo atazi kreya mu myaka nk'itatu ishize ziriya za kiziba igihe zashakaga gutaha yari kuzireka zikagenda aho kuzifata akazirasa murabizi ko yazirashe zirahunga bantu zirapfa zirashira abandi mu maprizo abandi barahunga bajya za Uganda ndi umuntu umwe mu bantu bake bavuganye n'impunzi zavuye hariya hari ikiziba zahunze sinavuga igihugu zirimo mu kiganiro cyanjye cy'ubumuntu hari impunzi zaho twavuganye zivuga ubugome ubunyamaswa bakorewe bashaka gutaha banga ko bataha ariko bagahindukira bati nimuzane izo mpunzi muduhe amafaranga nta kindi aho tuzijugunya ibyo ntibibareba ariko bakiyerekana yuko ari ibitangaza none ati impunzi ntacyo zikora hano ndazisubizayo ariko Kagame umuntu azagufata he hari igihe nibaza aho umuntu yamufata byarandenze byaranyobeye shampoo ngushubije ijambo urakoze tabita rero kuri ibi by'impunzi nakubwiye ni bimwe ni nko kubaza nka mwarimu ibintu bya Kagame impunzi uramutse ufite umugani kambanda niwe ubivuga ku yindi platform twarimo kukiganira avuga ati ninde muntu ufite impunzi zirenze izo Kagame afite niba ari impuhwe aranza kuzigira abanyayirake ubu kuki atazigira abanyarwanda ibyo kambanda yavuze ni ukuri abanyarwanda barandagaye yavuze ko afite abanyarwanda ahantu hose ariko ntabwo bavuga nta kintu na kimwe aragaragaza ubufasha ubwo ari bwo bwose uretse kujya kubahiga ngo abice yanahera noneho no kubari nabari Buganda hari umuntu wambwiye arambwira ati iriya politiki yavuze y'impunzi arabizi neza ko ari threat arimo gukora kugira ngo bamuha amafaranga mbwira ko no muri Kenya byigeze kuba bagiye bavuze ko izi mpunzi ari umusaraba ari umuzigo birashoboka ariko uwo muntu ntabwo turaganira kugira ngo ampe detaye zose sinabitinda kuko nzabigarukaho yenda nimara gufata ayo makuru neza ariko ndamubwira jyewe nababwiye ndumva rero utarampa n'ayo makuru yose ndagira ngo ubwire ko mu Rwanda ho bidashoboka kubera ko muri Kenya igihe babwiraga ati tugiye impunzi nizigende igihe babwiraga ati impunzi turazijyana nako niba mutaduhaye ubufasha kuko turaremerewe impunzi nazo ubwazo ari kuvuga ati muratujyana hehe ko dufashwe neza ko tukiri
tutarabona ahandi hantu tujya kandi wacu ko nta mutekano uraboneka ibyo birumvikana namubwiye ni ku Rwanda ibagirwa niyo babwire bati tugiye kubajyana mu bindi bihugu bazabyina tujyane Bugande mutujyane Kenya mutujyane muri Tanzania tuzagwiyo bavuga bati amasengesho yacu Imana ntitinda irashubije nakwitira tinda ariko irasubiza kuko n'igihe hari abicaga izakiziba bibuke ko nabwo ariko bababwiye babwiye bati turagiye mu kindi gihugu kitari u Rwanda aho kugira ngo tuguma ahubwo turasubiye mureke tujye no guho noneho dupfire no muri Kongo biratwa nuko twagiye no muri Kongo twavuye Kagame ibyo ntiyabyikojeje ibyo araza kuvuga tera imbabazi mbe noneho rero reka tujye ku ijambo rye muri ndivugeho gatoya nabwo kandi ntabwo ndi butindi mugani nibyo abasazi reka tujye tubivuga tubihe mu gihe cyabyo gikwiriye kugira ngo gusa bamenye ko tuba twabyumvise ndayigaruka kuri aho yavuze ko aba intambara yo muri Kongo yashatse gutanga umuti ntibamwumve ariko agakomeza atanga threat avuga ati niba bitagenze uko mbishaka yanazimuye cyane muri biriya bintu arahantu yageze aravuga ati barahambira bati oya nta kibazo M23 tuzavugana yo icyo tutazakora no kubikora publicly ntabwo twabiganiriye ngiye uko bikwiriye ariko bisaba ko tuzabigarukaho mu buryo burambuye gute kuko hariya yari yazimuye ashaka kuvuga ko ba bantu babeshya ko bashaka amahoro bafite amadiri bashaka gukora mu ibanga ataciye mu mucyo ko ikibazo atari ukuganira na M23 ikibazo ko M23 atari abaterorista ariko kubera impamvu z'uburyo yenda Kongo ibafata ati ntabwo dushaka ko bijya ahagaragara kubera kugira ngo batiteranye na Kongo buriya ntugire ngo biriya yabivuze ndeka nkubwire wowe udukurikiye ndetse tabita mpereye kuri wowe tufatanyije ariko n'abadukurikiye ibi ntabwo Kagame yabikoze par accident ntabwo yari yanyoye ngo ni inzoga zabimukoresheje nkubwire impamvu yabikoze agira ngo ateranye abantu bari muri iki kibazo ateranye Tshisekedi Kongo n'abandi bantu bariho bakora izi negotiations nicyo yabikoreye wicyo yakoraga arakinze yavuga ati ubwo bampamagaye bakambwira ati no nta kibazo tuzavugana ariko singomba ko duhurira i Nairobi ibyo akavuga ati nimbivuga Tshisekedi aravuga ati okay harandi madiri bavugana na Kagame njyewe batambwira nibyo yabikoze bihagazeho ndabishimangira ariko katukireveho kuri icyo ngicyo cyo kuganira nako nibyo bintu byo kuzimura intambara yasezeranye ko nta kabuza azayikora mu magambo ye bwite yabivuze atya yavuze ati basanzwe batublaminga batugerekaho ibintu tudafite tudakora ariko ndagira ngo mbabwire noneho deka tugiye kubaha impamvu izatuma noneho babidushyiraho kandi ko kari twebwe ari twe twabikoze ntabwo abantu n'ukubera ko bamaze kumenyera amagambo ya Kagame akavuga ngo naya Kagame naya Kagame ariko ntacyo atavuze hariya kurindi jambo ndetse ndi buhite nguhana ijambo mu kanya yavuze ati nongere kwiyama narabikoze ariko mbisubiyemo aba bantu baza bagatera amabombe hariya nibaramuka bongeye kwibeshya ati bakongera bakajya baturasaho bagatuma ibintu bihagarara ndagira ngo mbabwire ko ibyo bitazihanganirwa ati ni warning yindi ntanze njyewe ku bwanjye interpretation yanjye nuko azi icyo agiye kuhakora azi neza ko azitera kandi yarabisezeranye ntagiye atabidusezeranye nk'uko abivuga hanyuma tabitambire ko nguhe ijambo ndagira ngo ukore commentaire ku bintu yavuze haraho yavuze ngo hari abantu bashaka alternative barashaka yuko haba impinduka cyangwa se habashanjima muri leadership we niko abivuga
atariko ndagira ngo mbibwire nawe abantu bafite inyota ko ntayo bazigera babona bari stuck nanjye ndetse aravuga ati tuzajyana aho ahagiye ni hehe teka ngo ijambo ni hehe bazajyana eva ni hehe ajyanye aba banyarwanda cyangwa bararikira kujya ese ko umunyarwanda ashobora gutangira gusuhuza imitima ahantu ajyana njyewe niko mbibona ndabona gusuhuza imitima dushatse nta nubwo mbwira ari mu Rwanda gusa twese kuko nta udafite umuntu wariya dushatse imitima twayisuhuza kuko nanjye uko nabyumvise yadekaraye ni nko kudekarara intambara asanzwe ayirimo ariko rwihishwa ariko nta kibazo ushobora gukora komantere kuri byose nanjye navuze kuby'intambara we ariko ntiwibagirwe icyo kibazo cyanjye kuko gitandukanye n'intambara iki cyo hasi iki cya leadership waruvuze ngo bazajyana ngo aho bazajyana iki gihewe kabisa ntuhimbaze nanjye ntabwo nabyumvise sinabyumvise icyo yashatse kuvuga ngo abakuru ngo baba bari muri age ye ngo baba ngo ari abo ngo aruta ngo cyangwa ngo bari muri za 50s ngo izo za changes ngo bashaka ngo bamenye ko ngo bazarinda bajya ngo bava kuri ino si ngo batazibonye ibyo rero ni muri ntabwo ubivuze exactly uko bivuze ko ni muri ni bivuze neza uko yabivuze ni muri iyo context none se ibyo gihe ntabwo nabyumvise nanjye byanshanze singiye kukubeshya ntabwo namenye icyo ashaka kuvuga ese aravuga ati ibyo mutekereza ngo nava ku butegetsi cyangwa nareka aho kugira ngo habe intambara muri iki gihugu nava ku butegetsi muri ibeshya tuzapfana twese ntabwo mbizi umuntu wese yakora interpretation ze uko abyumva ariko ngewe icyo nakura muri aya magambo y'uyu musazi uyu mukuru w'igihugu ndabona ko agiye gushora nanone igihugu cy'u Rwanda mu ntambara ngewe niko nabibonye nshobora kuba nibeshya ariko amagambo yavuze ni amagambo akomeye cyane uko ntekereza ko abanyarwanda tudakwiriye kuyafata ko ari amagambo asanzwe basanzwe bari mu ntambara abana b'abanyarwanda tumaze igihe tubivuga ko babohereza muri Congo bashiriyeyo ababyeyi barashyingura buri munsi ariko amahanga yavuga ati reka gukomeza gufasha M23 ati murambeshye muribuka ko uriya Mubarak muganga yigeze kuvuga ati yewe intambara nizo zinyavantaja turagenda tukajya muri ibyo bihugu binini tukarwanirayo tukagaruka turinda intsinzi none ubanza ibyo bavuga by'uko bajya kurwanira muri ayo mahanga muri icyo gihugu kinini cya Congo gusa ubanza no mu Rwanda noneho bigiye kuhagera openly mu buryo buri open mu buryo bweruye n'ubundi bari mu ntambara ariko mu buryo buteruye uko mbitekereza rero noneho igihugu cy'u Rwanda kigiye kwinjira mu ntambara mu buryo bweruye naho iby'ibi bintu yavuze ngo byo kujya mu kuzimu leadership n'ibiki ntabwo numva icyo yashatse kuvuga ariko muri biriya yavuze mbere waruvuzeho yewe nuko mbyumva abanyarwanda mbona igihugu kigiye kujya mu bibazo birenze ubwenge ntabwo twigeze twiga ngo turebe amaraso yamenetse muri iki gihugu kuva reka mvuge iyi ntambara ishize kuva muri 90 amaraso y'abanyarwanda y'abana b'abanyarwanda ameneka barakurikirwa bajya kuyamena no hanze y'igihugu
n'uyu munsi basanga abanyarwanda aho bari hose ku isi bakica bakamena maraso ibyo mu gihugu byo nta wabivuga ngo abirangize uburyo bica buri munsi buri sogonda buri munota mu maprizo barabamaze mbabwire none hejuru y'ibyo byose ya maraso y'abana b'abanyarwanda atarigeze ahagarara kumenwa noneho agiye gushyira igihugu mu ntambara ku mugaragaro abanyarwanda arashaka kubamara n'ubundi niba mubyibuka Kagame yigeze kwivugira ati iki gihugu nzagisiga uko nagisanze yagisanze ate yagisanze ari imirambo maze akomerezaho byari bigeze imirambo arayongera igihugu cyose akigira imirambo none harongeye harageze kw'igihugu bongera bakakigira imirambo na gahinda ni ishyano yewe kubera ibintu by'ubumuntu mbamo ndagira ngo mpamagarire abanyarwanda aho bari bo aho bari hose nigeze kubivuga mu kiganiro kimwe ntanga ubutumwa bw'umubyeyi yari yampaye ndi mu rugendo nari imperutse kujyamo arambwira ati nyabuneka nimuhamagarire abanyarwanda gupfuka amabasenge aho bari hose bifatanye ababyuka saa cyenda buri saha ushoboye senga igihugu cyacu kigiye kujya mu kaga igihugu cyacu kigiye kujya mu kaga dutunze umusazi kiyobowe n'umusazi noneho yabivuze yeruye ariko baca umugani ngo umusazi arasara akagwa ku ijambo yabivuze yewe nuko mbyumva Jean Paul murakoze Jean Paul narimo mvugira kuri mute navuga nti hari ikibazo gikomeye cyuko nshimangira ibyo bavugaga yuko ba akagame we byo message ziraziduhara zikomunika katubwira icyateganya gukora akabivugana ashize amanga jyewe kuri Kagame nshobora kubwira nti nta gitangaza kirimo nubwo buri gihe ahora du surprising umugani nubwo nari contradiction ariko genda birumvikana iyo nshaka kuvuga nubwo nta gishya Kagame umuntu abavuga gusa tejo no hazavuga ibihe ariko yabivuze usubiye inyuma usanga byose bifitanye amasano ariko jyewe si Kagame nshaka kuvuga cyangwa si we nagira ngo nindeho iyo umuntu akubwiye ati muza nta muperezida wundi muzigera mubona ahubwo nzemera mupfe mpfane namwe niba ngomba gupfa dupfane ariko nta muperezida wundi ari abato ari n'abakuru nimo kubabwira ati abo mu kigero cyanjye abari munsi yanjye babandi batekerezaga ko aribo bagezweho ndetse n'abanyu n'abana banyu na nzemera igihugu cy'umuyobora ese nicyo nshatse kuvuga hariya ndone yavuga iki ni nko kuvuga ati nta mpinduka zihari muri iki gihe mpari mumbona abo mu kigero cyanjye ntazo muzabona abari munsi yanjye namwe ntazo muzabona nko kuvuga ati yenda nzasigaho uwanjye Angela Dore yakuze yenda ni nk'ibyo cyangwa nyiramonge ni nko kubabwira ati ntibiriho nihuva ngo musubize amerwe mwisaho mwibagirwe kuko niba ari no gupfa tuzashyana ariko ikibazo icyo nakubwiye ni uko bariya abantu bose ni naho hari numvise amashyi menshi kurusha ahandi hose ndavuga nti umugani yenda nabo iryo jambo bashobora kuba ryumvise kimwe nkawe bashobora kuba batumvise icyo yashatse kuvuga cyangwa bavuze bati noneho atubwiye aho ahagaze nitudakoma mu mashyi turapfuye ahubwo tuvuye uyu munsi aho gupfuye none nzapfa ejo reka mvuge ko rwose njyewe nishimiye gupfana nawe reka rero njye iyi ngiyi bya Kagame tube tubiretse kuko ndabizi neza ko tuzabikomeza tuzabigarukaho
reka mvuge ku kindi kintu nacyo kijyanye ni nayo nkuru dusorezaho ni ikintu genda seho dusorezaho ariko reka cyangwa birashoboka n'iriya nkuru ndiho ndabita abasore bagira ngo nababonye hari abantu bakoze inkuru ya YouTube bavuga ko Prince Kid ashobora kugambanirwa oya ntabwo ashobora ntabwo ashobora yaragambaniwe yaragambaniwe noneho njyewe ikibazo mfite hari byaba ari ukuri atari ukuri bari abantu amakuru avuga ko babivugira mu Rwanda da ni ikintu kikwereka aho abanyarwanda bageze bageze hahandi urumva nkanjye nawe abantu benshi baduha credit bamwe baravuga bati ni za YouTube dushaka za views n'ibindi ariko nubwo zaba ari nazo hari igihe bakubwiye ngo uze kuvuga nk'ibi ngibi mvuga ubivugire mu marembo y'Ikigali cyangwa ari mu rwa wabitekerezaho kandi ndabitekereza ariko abanyarwanda bageze hahandi bavuga bati impinduka zirakenewe akibi dushobora kucyamagana tukivuze mu mazina yacyo noneho biriya bintu ndagira ngo bivuge mu angle ebyiri uvuge ku kibazo substance z'ibyo bavuze gutabariza uriya musore turabona ko nyine yabaye bajuriye ubushinjacyaha bwajuriye kubera ko butanejwe no kubona ari hanze kuko bari baramukatiye urwo gupfa yewe ariko basanga ibimenyetso barabihishe ibi bintu rero tabita bakoze ntabwo ari ubwambe banabikoze mu rupfu rw'uwitwa niwe ari docteur ndaza kumugaruka w'umushimiste bavuga ko bafunguye bamwishe bamushyize hanze ibyo ariko nshobora kubivuga ku yindi platform yenda mu mwanya ariko cyangwa se ejo ariko nagira ngo ujye kuri iyo angle hari angle ebyiri ya mbere harimo gutabaza koko kubyo bavuze bakavuga ibintu nk'uko babibona cyangwa se nk'uko babyumvise ijya kabiri nuko ni ubwo yenatsuri inyuma gato mbabare substance ibyo bavuze akarengane harassment bikorerwa uriya musore bikozwe na leta bikozwe n'uwakabarenganiye bikozwe n'uwaka ndabona iyi leta igeze ahandi ivuga ati mafu mafu ikindi ni chapeau gukurira chapeau bariya basore bariya abantu babivuga ba basore babasaza baba hari abagore uko bameze kose biriya bintu ni ibintu duhamagarira munyarwanda wese yandashingamo ngo ugire ubutwari bugeze ku rwego uvuge mazina nka kuriya byabaye ariko nubwo utajya gutabariza abandi tabita baramutse batangiye kwivugira ubwabo jone nahoze mvuga docteur Hervé bandi bapfuye kubwira ko iwabo baravuga bati ibyo bavuga nako bo bavuga ibyo bashaka ariko ntibashobora gutangaza urupfu rw'uyu muntu bibakoreweho bari abasore bagize ubutwari gutabariza undi muntu ariko umunyarwanda wese agiye yivugira ku giti cye nta nubwo twagera aho tugeze kugira ngo abarewe mu ijambo ry'inyuma kuri iki kibazo cya uriya Prince Kid na bariya basore nakoze Jean Paul urebye iyi dosiye y'uyu musore Prince Kid kuva yatangira na amatekinika kugeza muri uyu mwanya ese ubushinjacyaha bwagiye kujurira ko wumva ibyaha byose yari yabibayeho umwere harya bagiye kujurira iki ibyo byose no kumugira umwere no kumufata bakamufunga n'ibi byose ni amatekinika kubera ko iyi dosiye baribeshya ngo ariko ngo murabona ngo uyu ngo misi jori ngo mutesi jori ngo ni umugambanira areka. Testi jolisa afite ubu afite
ufite ububasha muri kiriya gihugu bungana iki bwo kugambanira uriya musore bikamugeza hari yageze ayinya reka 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 ariko mugani wa twagira mu buryo ugeze kuvuga tayinya reka aba bose ni ibikoresho bya biriya bifi binini birimo biri hejuru kuri iyi dosiye y'uyu musore aba basore rero nk'uko bivuze niba ari abasore niba bakibabivuze nta wabura kubashimira niba koko bari no mu Rwanda cyangwa bari no hanze ibintu bavuze ni ukuri bakoze ikiganiro gisesengura gitabariza en fait batabarizaga uyu musore Prince Kid bavuga ko bari mu mugambi wo gushaka kumwera imina kumwica ubu se reka mbabaze uwabihakana ninde uwakurikiye idosiye y'uyu muhungu bamugereka ko ibintu atigeze akora birimo amatekinika yo mu rwego rwo hejuru ibintu bitangira uriya mugore wa Kagame Nyiramongi yiruka iyi abakobwa bacu rwose kuva ryari Nyiramongi yita ku bajene yita ku rubyiruko kuva ryari icyo bazi ko ari ukurwica bakaba barumaze ariko iriya dosiye igitangira ninde twabonye yihamagarisha bari abakobwa baba minsi ngo nibaze ngo yungo bama ngo mbese ngo babakoresheje imibonano mpuzabitsina ngo yungo plan abana b'abakobwa bavyorwa muri kiriya gihugu bangana iki abana b'impinja baterwa amada muri kiriya gihugu bangana iki kandi bikorwa n'abariya bayobozi bategetsi bo hejuru Nyiramongi ko ntaramwumva haguruka ngo abyamagane cyangwa ngo agende byibura avuga ati reka dukore inzu byibura dushyire mwaba bana babyara babyarwa n'izi mpinja zidashoboye kubarera noneho dushyireho abakozi babafate babiteho ko ntarabibona bikora ariko ikibazo cya Prince Kid kirabaye kubera itekinika ririmo kubera ari uriya first lady iriya first family birimo baba barirutse babigiyeho kumwica kwica uyu musore ni ibintu bishoboka cyane nituramuka twumvise ngo yiyahuje amashuka ntimuzatangare nituramuka twumva ngo yimanitse ngo bamusanze yimanitse ngo mu gisenge kiwe ntimuzatangare nimwumva ngo Prince Kid ngo yagize accident ngo urumva ngo yaragiye ngo yaratorotse ngo none ngo imodoka yamugonze ntimuzatangare nimwumva ngo yaratorotse ngo baramufata ngo none ngo arwanya ngo inzego z'umutekano ngo none ngo baramurasa ntimuzatangare uyu mwana w'umusore barashaka kumwica murabizi ntabwo ibi bintu ni ibintu bakora bagafata abana abajene nk'aba bakabafunga reka duhere kuri Jay Polly niko bamugize baraje bamutuma umugore babanaga ngo kugira ngo amwiyenzaho yarabiririmbye mu ndirimbo ze atanyiyenzaho ntazi impamvu nibazi baba baramufunze ngo yakubise umugore bukeye baramufungura bati yabaye umwere barongera bamutega ibiyobyabwenge bamusubizamo bamutsinda muri prizo Kizito Mihigo niko byagenze n'abandi ejo bundi uyu mwana wundi abajene barabamaze uyu mwana Bulavani twaramuvuze bati yarwaye kanseri y'icyumweru kimwe baha baramuhitanye uburozi uyu rero Prince Kid barashaka kumuhitana barashaka kumwica aho byanatangiriye akiva muri prison Jean Paul Niyutarunabizi yari afite imbwa baragiye barayiroga ibyo maze iminsi mbizi abanyamakuru bahariya mu gihugu imbere simbavuga simbavuga yes Prince Kid yari afite imbwa akiva muri prison mu minsi mikeya baba barayiroze ntiyigeze amenya uwayiroze kubera iki bashakaga kwinjira mu gipangu cye ikabamukira ikabatangira bati kugira ngo tumugereho twinjire mu kigo nuko tugomba kwica iyi mbwa ye imbwa baba barayiroze irapfa kandi Kinyarwanda baravuga ngo ukwicira imbwa bashaka shebuja banza batavuga nayica banza bavuga yikubita ahubwo uyikubita cyangwa uyica cyangwa whatever bashaka shebuja
Uyu mwana w'umuhungu rero ntabwo nshaka kujya muri detaye z'ibyo aba bantu bavuze kandi ibintu bavuze byose ubyanarije ukagenda ukurikira warakurikiye iyi dosiye y'uyu Prince Kid ukagenda wumva ibintu bavugaga n'ukuri uyu mwana w'umuhungu no turamutabariza ntabwo dushaka yuko bamugira nkuko bagize ababandi bamaze kwica barangije abana b'abajene bamaze mu gihugu nyabuneka mw'abantu mwe uyu mwana w'umuhungu mwana w'umurescape sinzi niba yaramaririye ntabwo nibuka uko babivuze ariko ngo ni umurescape niko nabyumvise aribyo atari byo idazemara abo umurescape ariko ko umurescape ni ikiremwa muntu kandi arazirubusa nabisha abantu mwicaranyaho aho ku ntebe abamaze abantu abirirwa bagambana baricaye aho ngaho ku ntebe zanyu z'ibyubahiro maze bafite abanyamakuru hariya rero babo bakoresha bashinzwe kuzana kuvuga ibyo leta ishaka uhereye kuri cano yitwa Isimbi TV sininya kuyivuga ikoraho umunyamakuru witwa Sabe w'umurundi uriya muhungu wowe ibintu ukora ntugire ngo ntibizwe koreshwa nabo bicanye hari n'abandi bose tuzabavuga tuba tubazi bahijambo umuntu urenganya ari kurenganywa bakamushyira hariya aka kagambanire dikomeza gukorera abana b'abanyarwanda ubu bwicanyi ubu bugome igihugu cyose kirataka ubwicanyi gusa baragenda mu ijoro bagatera abaturage mwarabyumvise ababyeyi bahaguruka bati mu gicuku twatewe mu migi nk'ingahe nk'itatu itandukanye abapolisi bakajyayo bakababyutsa igicuku bakabakubita bakabahohotera abana bagakubitwa ngo nibavuga nk'umubyeyi ari umubyeyi yenda yaraye ahandi kubera ubwoba abana basigaye aho bagakubitwa ngo nibavuga ibi bintu mbabwire ese harya Kagame aravuga ngo noneho ngo igihugu ngo agiye kukishyira mu ntambara n'iki erega n'ubundi kimaze igihe mu ntambara nuko ari intambara iteruye ariko abanyarwanda barapfa buri munsi baricwa uyu rero Prince Kid niwe twari tugambiriye gutabariza uretse ko n'uwatabariza igihugu cyose ntabwo yababeshye abaturage baricwa n'inzara barashize hejuru y'ibyo bagakubitwa no icyo narangirizaho ndashaka kubwira mwebwe mukomeza gukoreshwa muhohotera bagenzi banyu uyu musore ngo aho ngo atuye ngo bagize gutya bakuramo abari bahatuye bashyiramo insoresore izo nsoresore nizo zizagenda zimwice cyangwa abaza kumwica baze nanataka ntawe uzamutabara kuko izo nsoresore bashyize hafi y'aho atuye nizo nyine nizo zaba zifatanyije n'abo bicanyi bazaza kumwica reka twizere ko Uwiteka Nyagasani azarinda uyu mwana w'umusore uyu Prince Kid Nyagasani arebe yuko azira ubusa bamuhohotera ariko mbabwire banyarwandakazi mukomeza kubona abantu nk'aba ba Prince Kid bahohoterwa mukaruca mukarumira mugaha ijambo aba bamutesi b'ibikoresho mutesi jori uza akishongora hariya ari we bakoresha agaca inyuma akagambana agakora ibintu byo kwerekana ko koko agomba gupfa agomba kujya muri prizo ubutavamo ari igikoresha akaba ari we mu ijambo aho mwahagurutse ngo muvuge mutikama mbaya nk'aba basore bamutabarije mutabarize n'abandi nkawe ntabwo ari we wenyine ejo tutazongera tukumva Jay Polly ejo tutazongera tukumva Kizito Mihigo ejo tutazongera tukumva Buravan ejo tutazongera tukumva uyu mwana w'umunyamurenge bamanitse ejo tutazongera tukumva Rwigara ejo tutazongera tukumva ese twabavuga tukarangiza
ntabwo twabarangiza Prince Kid nawe barashaka kumugira nk'abandi nk'abo ngabo bose mvuze n'abandi n'abandi ntarondora ishyano ryose turamutabarije kandi turamushinganye tumushingane he kwaba abo twakamushinze abo twakamushinganyeho aribo bamuhohotera tumushinganye mu ijuru nyagasani wenyine amuhagarareho urakoze Jean Paul Abiturakoze cyane nizere ko ndurimo kunyumva neza ikiganiro cyacu rero nk'uko nari nabisezeraniye nabasezeraniye nako kigiye gusoreza ahangaha ndabitekereza ari nk'ikindi ushaka kongeraho yewe mu by'ukuri ubwicanyi bwo muri kiriya gihugu hari impamvu muri ino minsi ntabwo nakurikiye yenda nekwirwa njya muri byinshi sinashobore kumva ariya video bakomeje guhererekanya ariko ndaza kuyumva gusa ikintu uvuze cy'imbwa ye bishe ntabwo nashidikanya ko narabivuze kandi noneho gye n'igihe wabyivugiye ntabwo ari undi wabimbwiye naravuze nti bazavuga ko yahemukiye abagore bararwana n'abagore bamwishe n'ibi n'ibi kuko yakunze benshi nibyo nari nabyivugiye ko bagiye bazashaka ukuntu bamurangiza bakoresheje ama intrigue cyangwa se amatiku yumvikanye bashyize hanze muri iriya kaye none rero urumva ko niba batangiye kwica imbwa ye nta gushidikanya ko icyo bagendereye bakize ubu nawe niba twumva ndizera ko ari buze kwimuka akajya gushaka ahandi nicyo kintu cy'ibanze akaba ahantu bakongera bikababwora kongera kugira senkende bafite ahari cyangwa se nibuze ahari uko hameze ariko kuri nuko ubu bari hafi bariho bamugenza kandi ko byanze bikunze icyo bashaka bagikomeyeho ndiho ndibaza niba yenda iriya kompanyi itarabananiye kwishimuta kuko urabona ko wari misi w'ubushize n'uyu munsi niwe wongeye kongera guhumeka nta rushanwa ryabaye kubera ko biracyari mwamahurizo byose kandi hariya na ya mafaranga ba sponsors igihugu cyonyine kibuze yenda batakoze ibintu bya misi kandi kubera amatiku yabo bo bakabikora mbabare rwose bo bakabikora bazi ngo barimo bakabikora bazi ngo twashatse ngo criminal investigation ngo zerekanye yuko ngo turi abantu badashobora kwihanganira crime ariko ku rundi ruhande bikagaragaza ko ari abantu bari disorganized yuko institution umuntu umwe bashobora gufunga umuntu ikintu cyose kigahita gisenyuka institution yose igahita isenyuka biriya ni igise wabishyize ariko bagira inama simuzi ntibavuze bati okay ubwo dufunze Kid umukurikiye noneho nafate charge aho kubera ko ari ubujura bwa FPL bagiye kumwambura business ye urumva ntago bavuga bati habe iyo hagira undi muntu umwungirije abifate no kuko icyo bashaka ni ya business n'uburyo bayitwara bayitwaye se bayitwaye batamwambuye ubuzima bariya bagome bariya bicanye none se ko nibyo umuntu umwe yigeze kunyandikira arambwira ati murasebanya bati se bashatse kuyitwara babuzwe n'iki ko n'ubundi igice kimwe cy'amafaranga cyangwa sponsors babo ngo baturuka muri mine muri rubyiruko abantu rero bamwe ntibanabwo babikurikira buriya ngo bamenye ikwiriya ntuzi ikora ntabwo bishoboka ibyo bintu barimo kuvuga uti kubera iki kubera impamvu kuyitwara wayitwara urubyiruko rwose minisitiri rubyiruko azajya ikora amadefile hariya bakajya hariya kugenda bajya kwipodora bagakora ariko ndakubwiye ntabwo byakunda impamvu bitakunda ni uko ntabwo babona abasponsori ntabwo bakorana ntabwo biriya byo bashaka kubona babibona
biriya babibona ari uko bafite a company badiringa nayo ariko babwiye ngo nugufatanya na ariko se wowe ariko reka kubaze wowe tarite wowe fata no mu gihugu urimo cya Canada cyangwa uje muri Amerika cyangwa na Mexico na he kumva leta gouvernement ariyo ibanenga misi ariko twarumiwe twaragushije cyane ariko nibyo barimo ariko bashaka kubyitirira abandi noneho bakabitwara iramunga akabyiba karundi babiha we tekereza leta ijya gukora competition ya misi no leta igomba gutanga opportunity ikanashyiramo n'ibikorwa amafaranga kugira ngo icyo gikorwa gikomeze gikore kubera yenda ari promotion y'ibintu bya youth cyangwa se abajene babyiyumvamo bagashaka kubikora leta ikabona credit muri ubwo buryo ariko bo barashaka ko ari bo bayiyobora erigire ntabwo ari gire ntabwo leta cyangwa ari igihugu ntabwo ari leta kabisa igihugu ni aho bari bakavanya bakagera igihugu ni igihugu ahubwo twavuze ayimuze ngo waruvuze uti kiriya si igihugu ayimuze ni igihugu ntacyo ntacyo gitwaye kibazo n'ubuyobozi bukiroboye n'ubundi nibyo mvuga ariko urabona abamisi niba bari muri Mexique yes bashobora kujya gusaba imfashanyo leta nka business zindi nk'umucuruzi yenda uroba ugira gute abantu bashaka kwiteza imbere cyangwa se bashaka guteza imbere umuco cyangwa se izidefire zigezweho ibyo ntabwo ari ikibazo leta kuba ishobora gushyigikira igikorwa nk'icyo yenda bagashyiraho departement ministeri y'urubyiruko yo kugira ngo bashyigikirwe nk'icyo ariko recommendation nuko kiva mu maboko ya leta burundu ntabwo gikwiriye kujya mu maboko ya leta namwe muharanira impinduka mu Rwanda izo ni zimwe mu mpinduka zigomba kuvaho nta misi iri muri guverinema igomba kujya mu bigenga ahubwo guverinema ntibangamire yenda iyo niko nabivuga cyangwa se ishobora kwitera inkunga bakabatera inkunga n'iyo gihe harimo investigation za criminal of course police ibijyamo of course inzego z'umutekano zigomba kuyijyamo kuko ni ibintu ni kimwe n'umutekano ni nk'uko wajya no mu isoko ukajya gufata abajura ibyo byo hose bizabaho no mu rusengero iyo bigezemo abantu bibye amaturo y'ikanisa nabo bagomba kujya bakora za investigation nyinshi niko bigenda ibyo nta kibazo ariko kuvuga ngo no turashaka kwitwara uriya musore afite six arimo arakora za ad niwe wohereza abakobwa muri za competition hanze ibyo bintu bakumva ko ari wa kumenywa iyo umuntu utwara urusenda rwa Nyirangarama azasiga iki umuntu ujya urusenda uzi ko hari n'umugani w'umunyarwanda akavuga ati atatu biriya n'urusenda nta kirimo ariko we bati urusenda rwe rufite rwabonye igikombe doko bagomba kumekinga shuka ku kintu cyose kiri muri kiriya gihe cyose Nyirangarama yabona igikombe cya UN cyo kwiteza imbere guhanga umurimo bakavuga bati Nyirangarama rero nutajya muri UN ngo uvuge ngo ibi wabigejejweho ati n'imiyoborere myiza bikeshwa turangajwe imbere na Perezida Kagame uzagumeyo cyangwa ibitungo ibyo nibyo bakoze yaje gufata igikombe muri etazini avuga ati ugomba kuvuga bakamubwira ijambo agomba kuvuga hari movie nigeze kureba imeze gutyo yitwa ni movie ikinwa mu witwa The Rock disease ntabwo ni ngiye mu movie zanjye ni comedy bavuga yitwa The Game Plan ni iyo movie noneho harimo umudamu umwe wacuruzaga ahantu ama burgers aravuga ati niba mubazamo nimutinda igikombe nimutinda bakakubaza ikintu cya mbere bakubajije ati plan yawe ni iyihe atuvuga uti ngomba kujya kwa Fenice Burgers mbese bariho ariryo jambo rya mbere avuga muri media kugira ngo akore publicite muri iyo context Kagame ni muri iyo nuko ameze donc baravuga bati nutsindira igihembo nubwo ari ibyawe ntaho bihuriye ugomba kuvuga ko uhita umenya umekinga ishobora ko winjijemo Kagame ko niba urwo rusenda ari kugejejeho ari akabanga ari kugejejeho ari agashya ari kugejejeho na ziriya ntuza n'akariya gatogore buka kugejejeho ngibyo icyo cya gihugu bavuga ngo ni igihugu ariko nuko kibayeho kandi nacyo
Acho nta gihari kuko nabantu bose bumva bona kuma amashyi muri ya bintu wambwiye ko icyari igihugu cyabwoko. Keretse niba ushaka kuba ngo igihugu ni umuco, igihugu ni nabakigize. Igihugu ntabwo ari ubuso gusa ntabwo ari superficie. Tabita rero. Kankaga tutararangiza Jean Paul harakandi kantu gato nashaka kuvugaho gato ni muri urwo rwego twavugaga rw'ibintu aba bantu bakora basigaye bakora ibintu bimeze nk'ibyo nange ngo bimeze nk'ibyo abasazi hari giye batabaye abasazi harya ariko birasa naho abiyahuzi ejo muni nakoranye ikiganiro sinzi niba wari gikurikiye cyane na Robert Kabera yatubwiye ibintu by'umwana we w'imyaka ibiri ntabwo aragira imyaka itatu ibyo bitinde tekirinde ko uwo mwana ntabwo aragira imyaka itatu polisi niyi mufite umwana w'imyaka ibiri ibyo bintu narabivuze ariko nabivuze gihe cyo ntarinze ahubwo numvise muri cya kiganiro cyo mwakoze ni uburyo ngo umupolisi amujyana kwa muganga aka nibyo niho nagira ngo ngere donc no ibintu basigaye ese hari umuntu wampamagaye kararambira atari kugiye ibintu byuriya mwana ntabwo mwabitinzeho ariko twari kubitindaho dute umubyeyi avuga ikintu nk'icyo ku mwana we wakongeraho iki wamubaza iki nanjye ko numvaga umutima wenda guturika ese uyu mupolisi aba yicaye arinze umwana n'imbunda w'imyaka ibiri ese no ibintu bari gukora ntavuga murindisha imbunda ariko yaba yifite yenda kubera ko ari umupolisi nibyo twibaza uwo mwana ashobora kuba ikintu wa polisi umwana w'imyaka kubera ni of course nyiri ubwite azabikwibwirira ariko ku rundi ruhande ngiye nkoze interpretation yanjye urumva bamwambuye bumvaga ko umwana we nubwo batamubonye Robert ahubwo bati umwana we deka noneho tumutorotire remotely dutware umwana tumujyane mu kigo kuko barabizi ko neza na Robert ubuzima bwo mu kigo we ndarabuze cyangwa bwa gisirikare noneho ku mwana utari uwawe bagushyizeho gusaho uburinzi ngo umucunge kubera kugira ngo mbese ni batortire umubyeyi we cyangwa se birumvikana ariko gero n'umuryango wose mu kigo cya gisirikare se hari aho bazana abana bakabashyira bakagira n'ababarera n'ibiki byose haba hari ariko kubera ko ni ubudasa kandi barabyibwiye ko bagira ubudasa buriya niyo creativity yabo kandi uzabirebe ntabwo nta kintu cyitwa ko ari hasi gishobora kujya hasi ngo uvuge ngo biriya biri ku rwego rwo hasi mbese babuge bati kiragahitse cyane hariya ntabwo ibyo iyo nivo ntibaho ntabwo bahagera bajya munsi y'ikirago pfa kuba ari ubugome bari gukorera ikiremwa muntu nicyo bari nta kindi ubugome ubutindi ubwicanyi nta n'ukibona uko yabyo cyakiganiro cyo ndagira ngo yenda nuko ntashaka kubiganiraho ariko ni ikiganiro cyagize impact nini ku bantu bamwe hari ibintu byavugiwemo cyane cyane ku bijyanye n'ubuzima bwite cyangwa famiye bwite ya iriya leta ibinako bya Robert ko ku leta ibukorera byagombye ari nk'umuntu koko yaba abanyarwanda tugira umutima biriya byagombye kuba bihagije kugira ngo umuntu avuge ati FPR ni impanga ya shitani ureke kugira ngo bavuga ngo Kagame ni impanga ya Yesu bavuge ati ni impanga ya shitani mu by'ukuri bati diabolic nubwo bita diabolic nibwo bitacho bitubaho ariko biraba ku bacu kandi natwe bizatugeraho igihe umunyarwanda atarumva icyo kintu nta nubwo wanavuga ngo Imana idukize Kagame bazahapfira bazashira azabamara kuko abanyarwanda bagomba kubanza bakumva yuko ari uruhare rwacu kandi ko tubifitemo ukuboko nta mpuhwe tugirira bagenzi bacu ntabwo tugirira abanyarwanda kubera ko ikibazo ngo ntabwo ari jyewe ndakurahiye uyu munsi si wowe ariko ejo azaba ari wowe
bitabikoze niho niki bindi bihugu biturushe ni cyo nagira ngo mvuge ngo nongere mfe gutabariza umwana w'uruhinja uri mu maboko ya police ni ibintu no kubivuga ndumva binteye ubwoba umuntu arabivuga agatitira kumva ngo bafatisha umwana w'uruhinja bamukura mu maboko ya mama we ari we nyirabukwe wa Robert baramutwara bamujyana kwa police nyina umubyara ari we bashimuse nawe baramubaga ni we nabonye ukora ikiganiro cye barangije bati ngwino tukwereke tukwicisha agahinda tugutwara umwana ureba umwana w'uruhinja wari umaze kuva yavuka wari utaramubona none igihe wari ugeze cyo kumubona turamugutwaye tortire impanga za satani umugani wawe ni impanga ya satani ibintu bakora nibyo ikuzimu ba ibintu iriya leta y'u Rwanda ikora mbabwije ukuri ko nabikuzimu satani n'abamarayika be birirwa baseka batembagaye bati turi baba ariko ntiturageza hariya byarenze ibya bikuzimu ariko Imana yonyine izabadukiza urakoze Jean Paul urakoze cyane Rebeka mbonereho kugushimira bwa kabiri kandi ngusezereho nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza ndetse nifurize abanyamuryango ba Arc Urunana Nyarwanda ruhanira impinduka n'abakunzi viewers ba Radio Iteme mwakurikiye ikiganiro ndetse n'abazagikurikira ubutaha bita rero wakoze twiteguye mu izina rya mugenzi wacu Shire Kamana sanze tuba turi kumwe ubwo ubutaha tuzaba turi kumwe mu bindi biganiro tusigire ibihe byiza nakoze cyane. Tatu kubarare nkamagana abantu ku mirenge bashaki wamazina uramano kuramoka kwirirwa byo biragurwa Ni bo bahari